Hi guys, nongeye kubasuhuza nk'uko bisanzwe. Ni Seriveriye Channel, ni Byiza TV. Nkomeza kugushimira umuntu ugenda ukora subscribe. Uyu munsi nkuzaniye amakuru avuga mu ikipe ya APR FC, aho gitinyira ibintu yabishize ku rundi rwego. APR FC bivuga ko igiye kuzana rutahizamu wanyuze mu makipe akomeye i Burayi ndetse no mu i Burayi nko mu Bufaransa, aje kuyifasha mu mikino ya shampiyona hano mu Rwanda. Bivugwa ko ndetse ikipe APR FC ishobora kuba yamanukana umuwinga ukomeye cyane nanone, ndetse bavuga ko yaba yaraciye no mu cyiciro cya kabiri mu Bwongereza. Ntabwo aya makuru nyahagazeho pe. Njye nababwiye ko nzajya mbabwira ibintu biri ewana, ibintu biri smart, nzajya mbaha ibintu bisa neza, apana bya bintu biza birimo gusakuza, ibintu bisa nabi. Oya, amakuru atari amakuru ariho ivumbi, ayo nayo nzajya mbaha. Ni ukuvuga ngo ekipe APR FC, uwo muwinga nawe ndaje mbe nyashakisha. Ahubwo tumanze tuganireho gake guys. Inshuti zanyu ndabashimira cyane pe, ariko se nkurikije amakuru ndi kubaha, njye ntago muri kunshimisha nk'uko njye ndimo kubashimisha. Wowe niba urebye video ukagenda udakoze subscribe, my friend, gukora subscribe ntago nta kiguzi bari bugusabe, ntabwo bari bukwishyuze. Ahubwo wowe kora subscribe kugira ngo tugendane, ukore subscribe kugira ngo niba ubonye rega aya makuru ubone ube wishishikarije no kuzabona n'andi ndi buze gushiraho. Amakuru tuba dufite ni menshi man, amakuru tuba dufite ni menshi. Ntabwo aya makuru aba arangiriye ahangaha, ntabwo biba birangiriye ahangaha. Kandi nawe ngira ngo niba wumvishe amakuru kuri iyi channel, ni ukuvuga ngo byanga byakunda uba wifuza, usigara wifuza kumva n'andi tugiye dushizeho akomeye cyane. Ubwo rero muri urwo rwego twiha abasubscribers uku kwezi kwa mbere twuzuza abasubscribers basi 5000, tuze kugendana akantu ku kandi, ujye wumva amakuru igihe cyose uyakenereye. Noneho ujye ufata n'aya n'iyi video yacu, ujye uyibatura nyine, uyikopiye, uyisharinge mu nshuti zawe no mu yandi magurupe yawe ubamo, ahasigaye nabo bajye baryoherwa n'aya makuru yacu y'imikino agiye atandukanye. Ariko ibi wabikora ku nshuti zawe uzi zikunda football, zikunda imikino. Ntabwo umuntu wo mu myidagaduro wamubwira ngo mba ngo amakuru y'imikino, kandi nyine nawe uba uzi n'ukuntu ateye n'ibyo akunda. Reka twanzike n'amakuru yacu. Ikipe ya APR FC ibintu yabishyize ku rundi rwego, aho APR FC igiye kuzana rutahizamu wanyuze mu makipe akomeye nk'i Burayi, mu Bufaransa, ndetse aje kuyifasha mu mikino ya shampiyona ya hano mu Rwanda. Bivugwa ko APR FC ishobora kwibika rutahizamu unyura ku mpande witwa Bivugwa ko ekipe ya APR FC ishobora kwibika rutahizamu unyura ku mpande witwa Julius Keita, bakunda kwita Baba Neymar. Baba Neymar akaba akomoka muri Guinea Conakry. Uyu mukinnyi ni umunya-Guinea Conakry. Uyu musore ufite imyaka 25 y'amavuko akinira ikipe y'igihugu ya Guinea, ndetse yakiniye amakipe akomeye nko ku mugabane w'i Burayi nka Dijon ndetse na Rennes zo muri zombi zo mu Bufaransa, ndetse na CSKA Sofia yo muri Bulgaria. CSKA Sofia yo muri Bulgaria. Uyu mukinnyi murumva ko akomeye cyane. Binavugwa ko uyu mukinnyi unyura ku mpande, bivuga ko ashobora kuba yaza akaba yasimbura uwo bita Mugisha, akaba ya Mugisha, akaba yaza akita agahanganira umwanya na Mugisha Gilbert, aho bivuga ko Mugisha Gilbert atarimo kugenda agaragara nyine. Ntabwo nyine urwego umukinnyi bashakaga ku mwanya wa Mugisha Gilbert, urwego ariho ntabwo arirwo ariho. Bavuga ko uyu mukinnyi ashobora kuza akahanga yahanganira umwanya na Mugisha Gilbert, Mugisha Gilbert akaba yaba umusimbura mwiza. Yaje guhura n'ibibazo yagiranye na Rennes, bituma agaruka iwabo mu rugo aho yakiniraga AS Karuma. Ibiganiro na APR FC rero bigeze kure kugira ngo aze kuyifasha muri. Muri iyi mikino ya shampiyona, aho ikipe APR FC itorohewe na n'ubu ngubu, ntabwo yorohewe rwose, mu gihe ekipe APR FC mu zindi shampiyona zagiye zihita yageraga ku munsi wa 15 wa shampiyona ekipe APR FC iri ku mwanya wa mbere. None igeze, yego, ifite ibirarane, ariko nyine iyi shampiyona igezeho ntabwo yageraga iki gihe ikiri igihatanira umwanya wa mbere, yabaga iwicayeho bidasubirwaho. None ubu iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 20 nangahe. Guys, ndagusabye ngo kora subscribe kugira ngo tugendane akantu ku kandi. Abakinnyi bose bari tayari. APR FC iri kubarizwa muri hano. APR FC hari abiri gushakira muri Tanzania. Mvuga nkubwira ko inakomeje imyitozo yitegura ama ekipe agiye atandukanye, nk'ikirarane cya Musanze, izo za Mukura. Ariko nk'uko nkomeza kugusaba gukora subscribe kugira ngo tujye tugendana akantu ku kandi. Amakuru nari nkuzaniye muri iki gitondo nayo ngayo. Niba wakunze amakuru yacu, sharinga inshuti zawe, ukore subscribe, ndetse ukore like, utere comment, uratubwira izina ryawe, urandika izina ryawe muri comment, utubwire aho uherereye ndetse n'igitekerezo, ubundi twimanukire kabisa. I love you, ndabakunda cyane.